Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwambere dukurikiriwe munsi ya video kandi kuri butiti ukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye nye tugenza tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe n'amakuru mashya asohotse ajyanye n'ibiciro ku isoko ryo mu Rwanda akaba ari byo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire byinshi ngusabe niba ari ubwambere dukurikiriwe munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranya baga zitandukanye amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda NICR cyatangaje ko ibiciro mu miki byiyongereho 7.5% muri werurwe 2022 ugereranyije na werurwe 2021 ibiciro byo mu miki nibyo byifashishwa mu kugaragaza ishusho rusange mu gihugu iki kigo ariko cyatangaje ko ugereranyije muri werurwe na gashyantare 2022 ibiciro byazamutseho 5.8% ibiciro biba byabaruwe mu masoko hirya no hino mu gihugu iki kigo cya NICR cyakomeje ikiti muri werurwe 2022 ibiciro byiyongereye bitewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereho 10.2% ibiciro by'inzu amazi amashanyarazi gazi n'ibindi bicano byiyongereho 8.1% ibiciro bijyanye n'ubwikorezi byiyongereho 3.8% n'ibiciro by'amacumbi n'amafunguro byiyongereho 14.7% iyo ugereranyije werurwe 2022 na werurwe 2021 usanga ibiciro by'ibintu bitarimo ibiribwa n'ibikomoka ku ngufu byariyongereho 7.6% wagereranya werurwe 2022 na gashyantare 2022 ibiciro byiyongereho 3.1% ni mu gihe mu byaro muri werurwe 2022 ibiciro byiyongereho 4.3% ugereranyije na werurwe 2021 ibiciro muri gashyantare 2022 byari byiyongereho 3.1% bimwe mu byatumye ibiciro byiyongera muri werurwe ni ibiciro by'inzu amazi amashanyarazi gaze n'ibindi bicanwa byiyongereho 17.2% ibiciro by'ibikoresho byo mu nzu y'isuku no gusana ibyo byiyongereho 15.8% naho ibiciro by'amacumbi n'amafunguro byiyongereho 10% akaba ari ibyatangajwe n'iki kigo gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda iyo ugereranyije werurwe 2022 na gashyantare 2022 ibiciro byiyongereho 2.6% iri zamuka ariko abaryaratewe ahanini n'ibiciro z'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereho 3.9% n'ibiciro by'inzu amazi amashanyarazi gaze n'ibindi bicanwa byiyongereho 2.5% akaba ari raporo yasohowe n'iki kigo gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda ubwo cyagaragazaga ishusho rusange y'ibiciro mu Rwanda reka dukomeze tubabwira impamvu ibiciro by'isukari n'amavuta yo guteka n'isabune byazamutse mu Rwanda tubasobanurira impamvu ndetse n'ingamba zigiye gushyirwaho kugira ngo iki kibazo ikibashe gukemuka Minisitiri w'Ubucuruzi Beata Habyarimana yagaragaje ko impamvu ibicuruzwa birimo isukari amavuta yo guteka n'isabune byazamutse cyane ari ukubera aho u Rwanda rusanzwe rubikura yabitangaje mu kiganiro na guverinoma y'u Rwanda bagiranye n'abanyamakuru kibanze ku ngingo zitandukanye by'umwihariko ku bucuruzi no kuzahuka k'ubukungu nyuma ya COVID-19
Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda yavuze ko by'umwihariko ku kibazo ikizamuka ry'ibiciro harimo isukari, amavuta yo guteka n'isabune. Yagize ati "Mpereye ku isukari mu myaka itatu cyangwa inishize hari igihugu twaguragamo isukari kuko ikorerwa mu Rwanda ingana n'10% byikenewe, bivuze ko isigaye yaturukaga hanze. Hashize imyaka n'u Rwanda rutangiye kureba ibihugu bitari byo hanze ya Afrika byo kuranguramo isukari. Muri iki gihe twaranguraga isukari hari wari ufite 35% by'isukari yatugezeho, akaba yarayikuraga muri Malawi, Eswatini no muri Zambia. Mu gihe cy'imvura akenshi inganda zikora isukari zikora amasuku y'amamashini ku buryo byatumye isukari yageraga aha ngaho isa n'igabanutse biturutse ku kuba izi nganda zitari gukora bitewe n'uko imashini zabo bari kuzitaho. Ibi akaba ari byatangajwe na Minisitiri w'Ubucuruzi, aho yakomeje avuga ko muri iki gihe u Rwanda ruri gushaka ahandi rwarangurira isukari kugira ngo iki giciro kigabanuke, ndetse yemeje ko bamaze kujya mu bindi bihugu. Minisitiri Habyarimana yavuze ko hari n'abacuruzi bashatse bagenza babizamura uko bishakiye, ndetse bakagenda bunama hejuru y'abaguzi bakabaca amafaranga menshi by'umwihariko abaranguye vuba aha, kuko ari ibintu ibiciro rero bikaba byarahindutse nyuma y'uko hari abaranguye ariko bakaba bahe nda abakiriya. Ku kibazo cy'amavuta yo guteka, Minisitiri Habyarimana yavuze ko akoreshwa mu Rwanda aturuka muri Misiri no mu bihugu bya Aziya, ndetse yemeje ko mu myaka ibiri ishize igiciro cyagiye kizamuka bitewe n'ingendo zo mu mazi zagiye zihindura agaciro. Yavuze ko igishimishije ari uko mu myaka ibiri u Rwanda rwashoboye kwiteza imbere, haboneka inganda zikora amavuta zimaze kongera umusaruro, ndetse ngo hari kurebwa uko barangura ahandi ibyo bakenera kugira ngo bakore ayo mavuta mu bihugu bitandukanye. Ku masabune yavuze ko n'ubundi nayo akorwa mu kibatsi kibikomoka ku bikorwamo amavuta, bivuze ko iyo amavuta azamutse mu biciro n'isabune nayo biboko, ariko iki kibazo kikazakemuka kubera ko hari gushakishwa andi masoko mu bindi bihugu. Kuri iki kibazo cy'isukari, Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente yagize ati "Kubera ko tuzi Abanyarwanda ko bakenera isukari buri munsi no mu minsi no mu bihe byinshi, ikibazo cyo guhenda kwayo turi kugikoraho buri munsi, turebe ko iki kibazo cyakemuka." Ku kibazo cy'abacuruzi bo muri Uganda, bavuze ko hari ibicuruzwa bagiye kuzana mu Rwanda. Minisitiri Ngirente yavuze ko hari inzira ikurikizwa kugira ngo umucuruzi azane ibicuruzwa mu Rwanda, harimo kubisaba hanyuma leta ikareba ko bikenewe ndetse hagasuzumwa n'ubuziranenge bwabyo. Yavuze ko kubera ku mupaka wa Gatuna wari umaze iminsi ufunze, habayeho gutinda muri izo nzira, ariko hari gukorwa uko bizarangira vuba. Ibi akaba ari iby'ingenzi ku bijyanye n'amasoko y'ibiciro byo mu Rwanda, aho bamwe bagaragaza ko byahenze. Akaba ari amakuru mashya yatangajwe biturutse ku ibarurishwa mibare ryakozwe mu Rwanda. Ngushimire cyane, ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye kandi kuri buti itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe umunsi ku munsi.